buri munsi isi irazinduka, hari abazinduka bajya guhinga, hari abazinduka bajya kuvura, hari abazinduka bajya kubaka, hari abazinduka bajya kwigisha, hari abazinduka bajya kudoda nkatwe muri mba twe turadoda, hari abashaka uburyo bw'ubuzima bwakomeza. Ariko se umunsi mpuzamahanga w'abakozi watangiye ute? Kuki isi yose ihagarara ku itariki ya mbere Gicurasi? Ese koko umurimo ni umusingi w'ubukungu bw'isi? Uyu munsi turasesengura amateka, ubukungu n'ahazaza h'umurimo muri Igajiro Show and Boardroom mu kiganiro cy'ubukungu kuri Monomax TV. Icya mbere tugomba kwibaza inyuma ese bundi umunsi w'abakozi waturutse hehe? Mu kinyejana cya 19 isi yatangiye guhinduka cyane kubera revolution industrielle cyangwa industrial revolution. Inganda zatangiye gukoresha abantu benshi cyane, ariko ikibazo cyari kimwe: abakozi bakoreshejwe amasaha arenze 12 cyangwa 16 ku munsi, bahembwaga amafaranga makeya, nta burenganzira bari bafite, nta kiruhuko bagiraga, nta n'umutekano wo ku kazi, icyo twita safety. Noneho mu mwaka w'1886 muri Chicago muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abakozi bakoze imyigaragambyo basaba ikintu kimwe gusa. Basabaga amasaha 8 y'akazi ku munsi, basaga ko bagomba gukora amasaha 8 ku munsi. Noneho iyo myigaragambyo yaje kuvamo imvururu zizwi cyane nka high market affairs. Hari abantu bahasize ubuzima icyo gihe, urumva nyine ba myigaragambyo, hari abantu bagomba gupfa, hari abafunzwe, ariko iyo ntambara yahinduye amateka y'umurimo ku rwego rw'isi. Nyuma y'iyo ntambara ibihugu byinshi byatangiye kwemera uburenganzira bw'umukozi. Niko kuwa mbere Gicurasi isi itangira kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abakozi cyangwa umunsi mpuzamahanga w'umurimo. Naho ngaho biturutse ku bakozi bo muri Chicago. Mbese kuki umurimo ari ishingiro ry'ubukungu ubu ngubu? Cyangwa twavuga ko umurimo ari ishingiro ry'ubukungu? Nta bukungu bubaho ubundi ku isi yose, ubukungu ntabwo bwabaho nta murimo uhari. Ni ukuvuga ngo GDP y'ibihugu, igihugu ntigishobora kugira GDP, imisoro ya leta ikusanya, imihanda yubakwa, ibitaro n'amashuri, byose biva ku murimo. Ni ukuvuga ngo mu bukungu umurimo ni kimwe mu bintu bine by'ingenzi cyane. Mu bukungu tugiramo ibintu bine by'ingenzi cyane. Icya mbere tugiramo ubutaka, tukagiramo umurimo, igishoro n'ikoranabuhanga, cyangwa land, labor, capital and economy. Ariko umurimo niwo utuma ibindi byose twavuze haruguru bibasha gukora. Urugero, iyo umuhinzi adahinze ibiribwa ntibishobora kuboneka. Umushoferi aramutse adatwaye cyangwa agakore, ntago ubwikorezi bwakunda. Umuganga adakoze, ubuzima nabwo urumva neza ko bwahagarara. Abarimu baramutse batakoze cyangwa bigishe, ejo heza cyangwa ejo heza hazaza naho haba hasa nkaho hadahari. Uko isi yahindutse mu murimo, cyangwa uko umurimo uhagaze ubu ngubu. Uyu munsi umurimo rero ntabwo ugikorwa ari uw'ingufu gusa. Ntabwo gukora muri iyi minsi bisaba ko umuntu aba afite imbaraga cyangwa agakoresha ingufu gusa. Isi yinjiye mu gihe cya artificial intelligence, hari robotics, internet yahinduye byinshi cyane, hari remote works aho umuntu ashobora gukora atari mu rugo, digital economy n'ibindi byinshi. Uyu munsi umuntu ashobora gukoresha company, ashobora gukorera nka company iri muri Canada, USA cyangwa ahandi hantu hose ku isi, yibereye i Kigali. Umuntu ashobora umuntu ashobora kubona amafaranga kuri YouTube, ashobora gukorera amafaranga kuri TikTok, ashobora gukoresha amafaranga kuri programming, ashobora gukorera amafaranga muri graphic designs. Isi y'umurimo irahinduka buri munsi. Mbese bivuze ko uyu munsi ntabwo ushobora kumenya icyo ushobora kwigisha nk'abana bawe kugira ngo bazabashe gukora cyangwa kuba bakenewe ku isoko ry'umurimo ejo hazaza. Ikibazo ni iki ngiki: ese tugendeye muri iki gihe, murabona artificial intelligence cyangwa ubwenge buhimbano buzasimbura abantu? Ese robo zizakuraho akazi abantu twakoraga? Abahanga bavuga ko
hari akazi kazashira, ariko hari n'akandi akazi gashyashya kazavuka. Birasaba buri gihe ko ushobora kugendana n'impinduka, ibyo isi ikeneye nawe ukaba uzahora ubikeneye. Umurimo mu Rwanda rero tugeze nko ku rwego rw'u Rwanda bwatu umurimo mu Rwanda yaguzuye. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda umurimo ni imwe mu ntego zikomeye z'iterambere. Leta yashyize imbere entrepreneurship, murabizi ko yigishwa mu mashuri hose ubu ngubu no muri mu segonderi. Hariho gahunda nyinshi zo guteza imbere urubyiruko, youth empowerment. Hariho ikoranabuhanga riteye imbere mu Rwanda. Ikoranabuhanga riri favorize cyane, ibikorwa byo kwihangira imirimo nabyo byashyizwemo imbaraga. Uburyo bwo gukora business mu Rwanda nabwo bwongerwamo, buroroshywa ku buryo bworoshye, ariko kandi hari ibibazo. Mu rubyiruko haracyarimo ubushomeri nubwo butari ku rwego rukabije. Hari abamwe bakivuga ko imishahara ikiri mitoya. Hari akazi kadahoraho, kwizera akazi ubu munsi birakomeye. Ntabwo wakora akazi ngo ukizere ko uzaba ugafite mu myaka 20 imbere cyangwa 10. Ndetse n'ubuzima burahenze muri rusange, ubuzima burahenze. Bityo umunsi w'abakozi ubu mwanya wo kwibaza, ese umukozi nyarwanda ahagaze gute? Ibi nawe wabyibaza uyu munsi. Igihugu gikomeye si gifite inyubako nziza gusa, ahubwo igihugu gikomera kubera ko gifite abaturage bafite umurimo ubabeshaho neza. No kwanga uko unemployment people igenda igabanuka, niko igihugu nacyo kigenda gikomera. Umurimo ntabwo ari amafaranga gusa, ahubwo iyo umuntu afite akazi mu munsi ni icyubahiro, ni ubuzima, ni iterambere, nejo zaza umuryango n'igihugu muri rusange. Kandi amateka y'umunsi w'abakozi atwibutsa ko uburenganzira bw'umukozi bwabonetse binyuze mu rugamba rukomeye cyane, kubera ko ntago uburenganzira bw'umukozi bwabonetse ku buryo bworoshye nk'uko twabivuze hejuru mu ntangiriro turimo dutangira. Iyo wubaka umukozi ubundi uba urimo wubaka igihugu. Iyo usenya umurimo uba usenya igihugu. Ku munsi mpuzamahanga w'abakozi rero isi yose iba yibuka ko nta terambere ribaho ridafite abantu bakora. Banyakubahwa rero mwese mudukurikiye, murakoze gukurikirana ikiganiro. Niba mwagikunze mukore subscribe, like na share ndetse na comment. Twandikire, ese wowe ubona umurimo mu Rwanda uhagaze gute? Nge ndi Muhire Clean Friend Manase. Turongera kubona mu kindi kiganiro. Ciao, ndabakunda cyane.